kuzana backgroundi nabonye ziki gitondo nabonye harundi bafasha Ezekiyeli uri yawe mahera impano y'Imana yari yarazengereje so kuzengereza abantu kunde naho Ribe yari yaratinze uri kumufata ariko ndi nkaribu nabantu bamuhaga ibiganiro nabafata nibo batumye ibi byose biba narinzi ko yari afite shene yiwe wahera ku muntu wa mbere wakimuhaye abantu bamuhaye ibiganiro nibo nafata kuko nibo bamuranze kuko mwageraga ahantu ngo akabanza akagutuburira kabisa ngo aratubura ngo zana amafaranga noneho ngo abakobwa rero baragendaga ngo byakwanga kanababwira atari kose tubure byose nk'ingatimenye ariko wiki nakurikiranyweho ntabwo akurikiranyweho yuko ibyo bintu yabivuze akurikiranyweho yuko ibyo bintu yabikoze nyine yego yabikoze ariko yaje kuvuga yuko abikora se natwe na bazaze badute muri yombi ko pasteli na bishop yarafite ikiganiro hano yego ariko ntago ari mwebwe mwamu hostinze kugira ngo ajye kugura ibyo bibanza cyangwa ajye no gutanga izo video ariko yabwiraga abantu byo gutora burete gato we yakiye mu kiganiro agiye kwamamaza kwatubura amafaranga ntago pasteli yakoraga akazi hano ngo avuge yuko akeneye izo miliyoni 10 ngo navuge yuko bamuha ama video turumvikana reka kuvuga kutubura amafaranga si cyaha kutubura amafaranga nicyo cyaha uyu mugabo rero yaravuga kuyatubura si cyaha kuyatubura nicyo cyaha ndugenda modoka nawe se yaguze modoka mana y'Imana yarafite modoka muri buti yahoraga yuzuyemo amafaranga uyu urumva kuvuga kuyatubura si cyaha ariko kuyatubura nicyo cyaha cyangwa ugatangira nyine kwiba abantu amafaranga ubabeshya kuri buyatubura ngo yayabibaga ugenda ngo bagacika ugatangira kuyiba ubabeshya kuri buyatubura umukanya kuri headquarters aho byabyagize icyaha aha mwaribu ariko ubu nshaka nange nakicara hano nkavuga yuko yagutubura ntubura nk'imodoka uza nimwe nkaguhebyire ariko igihe nta urayizaniye ngo nyirije cyangwa ntayo ndatubura koko abrera bamuhaye ibiganiro na baba barenganye hari umuvandimwe bahuye nawe w'umunyamakuru ngata kuko kutubura amafaranga udati ngiye ndatubura none ati zana bitanu mukanya rero ngo haraba hari ibirego byinshi hano kuri headquarters ati zana bitanu ariko igitangaje muri ibyo ngo yara nabasambanya ngo bahageragayo nakubwira ati ngiye imbaraga nkuri kuzima ngo tubure byose nk'ingatimenye amafaranga mu gihe tukiyategereje ko atubuka enda ngwino tujye kugasaswa Gushugushugushugu. Yaba rongora kata. Ngifemere gato. Emi harimo aka video ka docteur abivugaho sinzi niba wakabona. Ngo gashyiremo abantu bumve. Ha muri systeme cyangwa ni ntuzo gafite. Oya hano mu hangaha nagakoresheje mu makuru. Kare. Nuko. Peka we. Ngira bishop aza kwereke. Cyakora mu buzima bwanjye gye na rongo. Nyerekaga ka video ko uyu muntu twumve. Ariko je we ngo yarakubwiraga ariko abantu babyumvise urashaka miliyoni zinga ati ndashaka byibura nk'ibu ufite iki kibazo ukaza tizana nk'ayo ufite nko kubira inshuro nko kubira inshuro 27 eh wowe zana yo ufite mbega ufite ikimera wasanga yaranabatuburiraga akabaha ibyo bicupura ibyo baba yakoze agasigara namazina kubundi mbabwiza kuri nk'abanyarwanda sinzi nimba arafite imashini ariko sumwe se nabonaga asukaho byera akajya kuraho bitandukana gutya ntaga ariwe niwe aringize ngo none ako barasabasaze je rero hari ibintu njya ndeba hari si muba mu ntabuzi cyewe nigeze kubibona muri TikTok ndavuga ndi ko mashitani ndazamuka ndigendera kuko mbabona ari ibintu bidashoboka njye naramubonye rwose yafashe bitanu ku muvandimwe namwe sokaho byera yasukagaho byera akagira atya akavuga yari afite akana agenda nakameze nk'ikofi ahubwo ubu ngo nimba yatubura dore tujya tujya buriya uzi ko no mu Rwanda tutagira kamashini gakora amafaranga aha wabyoreye ko ari abantu bayakora n'ukuri uzi ko n'amafaranga mubona bayasohotse bayakoresha nta gihugu na kimwe ngo kiprinte ngira amafaranga baguha amafaranga bijyanye nuko nta gihugu na kimwe kibaho kikorera amafaranga buri ushobora gusanga nk'amadolari akorerwa nko mu Burundi ese icyo gihugu cya mbere gikize ku isi nibyo bya seriye nyine nta gihugu na kimwe kikorera amafaranga rero reshe se hari igihe mba nafite ikibazo ariko bari nyagasani yo kabana nyagasani
Go asanga amadorari akorerwa iburundi. Iburundi. Eh mayi ngada. Aha. Nahitama simbukira. Gasanga nk'amanyarwanda nk'amafaranga y'amanyarwanda wenda akorerwa nko mu Bushinwa cyangwa nko mu Misiri cyangwa nka Ubundi ahora gayinkwera za zamuwete gusa. Se wa ukora amafaranga ukicwa n'inyota. Agafata inote ya 5 akayihinduramo nk'icya yose. Dore yafashe umuvandimwe aravuga ati duteke. Ata amafaranga ushaka manga ndaramubwira ati ndashakamo 100,000. Amuhaye angahe? 2,000. Undabayikojeje inyuma mu modoka. Yari afite akanagenda na gafite imiryango gafite utuntu dutatu hano na hano naha. Akagenda mu modoka. Nge rero ndi nkuyu. Akashiramo hose ku buryo bihura n'ibihumbi 100 hakarengaho bya 5 byawe wamuhaye. Akaza kamenaho ibintu bimeze nka byeri akamenaho yarangiza akakubwira ati uracyashidikanye Nyeso yungukiraga he niba amafaranga ndi nkuyo iryo banga nari kurigumana nkamera nka kwakundi ngo ibanga abanyarwa abantu tugendana barokore ngo abanyamahanga ryarabayobeshye agendana iryo banga yowe rero nago byamukunda izo faranga nkazi pritingira wa nanjye nkazirya ntago rero byamukundiye yabaye nk'atagisiga cy'urwara rurerure iramureba ariko urubyiruko rwari yemeje urubyiruko rwamurangira ariko ajyagana nababwira ati njyewe iyo mfunzwe ndifungura turebe na ubu nanjye ntegereje kureba ndumva byoroshye ngo nanjye nagiye ngo nubira amafaranga arasambaye bashobora no kujya mu rubanza bagasanga nta urimo yifunguye George Christ rya Dr. Mwaribuze none se ko mutari dukindira ngo dukomeze tujye mu myembe gishe jambo ry'Imana arya nuzura mwibuka uyu wari bamwitaga Rwema Rwema umwufunze uyu Rwema ndamureba umwe w'umujura nawe nawe buriya yaraburanye kwita yaburanye ku itariki 16 sa fonzera sari Madrid yarajuriye ariko yarajuriye bamukatiye bamusabiye iminsi 30 agerayo arajurira aburana ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 9 kwa 9 kwa 10 kuri 18 baramusomera ubujurire bwe buteshwa gaciro kuko haje benshi ubu baracyari mu minsi 30 haje benshi ubujurire bwe bwateshejwe gaciro nyine yari yajuriye ngo bamufungure iyo minsi 30 y'agateganyo ubujurire bwe buteshwa gaciro nyine ubwo bakomeza urukiko rwemeza akakomeza gufunga iyo minsi 30 y'agateganyo ariko ngo bari benshi gakomeza bari benshi bamushinze iyo hiyongera benshi we bira yari yazanye byo kwiyandikisha yarakubwira gaturaza na miliyoni aturaza kwiyandikisha ni miliyoni ngaya ni wo mugabane wa mbere rero abandi ngo bagiye ngaranga akajya babwira ati aya mafaranga mwatanze iyi miliyoni niyo kwishyira kuri liste nabwo ariyo kugura umugabane ntabwo ariyo kugura umugabane mujura ariko gye mfite ikibazo kubera iki gusubiza kubera iki banze ubujurire ubujurire ntabwo babwanze yarajuriye yaraburanye yarajuriye nyine aranaburana hanyuma bagaragaza ko nta mpamvu zatuma bamurekura yego akomeza gufungwa sibyumvikana ako byumvikana je kebo ndumva none compris ah oui ubwo rero bishop mukanya agiye kuburana ni kwifungwa n'ifunguro ryagateganyo hamwe na madamu byibura se uwo mu Pascal Rwema azaburana cyangwa aracyari muri iyo minsi 30 nyina ari mu minsi 30 ubwo ategereje ko abone itariki yo kuburana akajya kuburana noneho mu minsi kupita muri 2025 kandi mu nkeko harimo ubucucike bwinshi harimo imanza nyinshi kandi uwo mugabo uramuzi ubwo ariko 2025 hageze ubwo yabageze amahirwe 2025 hageze turi 2024 tugiye kujya mu kwa 10 nako uzuwa mu pasteri dore yari ishuti n'uwo pasteri nakuwo wowe ni mwari inshuti oya kumwe hakanye nkareka
urwema yaricaraga akatwita abanyabyaha akavuga atabana ntibumva murumva se yakongera ati mukoresha social media ne murumva kandi we ubujura bugeze kure giye kubona mbona afite imodoka bafungura bari bakurya bafungurisha telecommande kagenda ifunguka kamwe kandi kamwe ariko bakire babaho neza ati kumbi yatandagana nawe kabisa byose bigafunguka barutse nayo nawe ni umudiaspora ibihumbi 21 by'amadolari ibihumbi umudiaspora sakayohereza ariko nyabo usikora abandi rugira n'amafaranga we bari bafite ni gahunda yo gukora ikinamba kiri kigezweho kuki se atagikoze ibyo bihumbi ntabwo ari byinshi cyane nyine we yari yizeye yuko ushaka gushora bagiye gushaka price y'ahantu bagomba kugikorera bakacyubaka kiri imodoka yinjiramo uyirimo nawe ubwawe utanavuyemo kikayoza kigata kiyumutsa ukikomereza bana bipanze rwose umukobwa agiye baragiye no mu Bushinwa gushaka ayo mamashini n'ugomba kuza kwestari iyo mashini byararangiye akajya hamagara rwema kamwe asanga nyiri gukora business asanga nyiri gukora business te atwende aguza mama modoka turimo turakira gakega undakamwishyuza ndati wapo ndakamwishyuza ndira rafata umwanzuro wo kuza ambwa ati waretse urami imodoka wavuye mu mikino abandi asparadisi baragowe fungo wabo baraburya barabiba bagira bate ariko wowe nkoko ni nkuyo umunyamakuru nkoko sha ikibanza cy'inkoko yagira ngo nyine abanze bakore business ubwo umunyamakuru w'inkokoza si umuvuze bahaye amafaranga ngagura ikibanza akahita akigurira inkoko ashyiramo business yo korora inkoko umva ukuntu hema ari agacakura niwe bure oya nkaho atamuze numvise ko nahise anyiyama nanjye nyongorera muri kutere nago ndi bubi umuntu yoroshye nankubayo mu rejo